kujambo mubyo kuri no kubasaba ko kwitwa Olympien bitarangira gusa kuri Yesu abongera ko ari uko ari ahubwo ari uko ugomba gufasha n'abandi bana kugaragaza kugira abona mu mwageze abandi shaka n'abantu babonye imidari abashaka kuba babonye imidari mu mikino itegurwa na CEO cyangwa inzego za komite olympike CEO wa NOCA hanyuma tukanashimira ubwo birumvikana n'abatoza babo ngabo babonye imidari murakoze cyane kandi nkaba mbona ari igihe bagiye ku isonga abandi nabo baje bakurikiye kubaragira rwose ndabasabe umugisha kuba muri imikino ya byiza asigaye rwose murakoze cyane mwese familia Jeux olympiques, tu veux quoi que tu te parles pour rien, et moi, je vais vous en parler.